byinshi bigucecekesha, nawe ufite ibintu byinshi bikubwira ngo ceceka, ariko byangire ushaka Imana. Ubwite Imana ndakwifuza, ngwino mu buzima bwanjye, ngwino uganze, ngwino umugisha, ngwino ugendane nanjye, ngwino ubyutse mu buzima bwanjye, ngwino urere abana banjye, ngwino ubarere mu mwuka, ngwino urere itorero ryanjye, urirere. Haleluya, ndabaramukije mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya, turi mu kiganiro cy'ububyutse. Ububyutse ntibwashira kubuvuga, ariko ndashaka kongera kubuvugaho. Ndashaka kukubwira ngo ni igihe cyo gutangira gusenga, ni igihe cyo kongera tukaririmbira Imana, ni igihe cyo kongera tugashaka Imana, ni igihe cyo kwemera tugapfukama tukavuga ngo Mana turagukeneye, ni igihe cyo kuvuga ngo Mana uko bimeze kose turagushaka, uko bimeze kose turashaka ubwiza bwawe, uko bimeze kose niwe twumva dushaka, kuko iyo ubwiza bw'Imana buri mu buzima bwawe haba ubutsinzi byanze bikunze. Ni igihe cyo gushaka Imana n'umutima wacu n'ubwenge bwacu bwose, ni igihe cyo kwivanamo ibindi bintu byose, ni igihe cyo kuvuga ngo ndabiharanira uko bimeze kose, ni igihe cyo kumara amazi ukumva n'ibyo ushaka byonyine, ni igihe cyo kumva ufite inyota n'inzara byo gukiranuka, ni igihe cyo kuvuga ngo Mana ni wowe nshaka. Tugiye gusoma muri Mariko 10, ni inkuru imenyerewe kuva ku murongo wa 46 kugeza ku murongo wa 50. Reka mpasome. Yesu akize impumyi yitwa Barutolomayo. Nuko bagera i Yeriko, akiva i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timawo witwa Barutimayo, umusezi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yumva ko Yesu w'i Nazareti ari we uje, ahera ko arataka cyane ati, yewe mwene Dawudi mbabarira. Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati, mwene Dawudi mbabarira. Yesu arahagarara aramubwira ati, nimumuhamagare. Bahamagara impumyi barayibwira bati, humura, haguruka araguhamagara. Nayo ita umwenda wayo irabaduka, yegera Yesu. Yesu arayibaza ati, urashaka ko nkugirirana? Iyo mpumyi iramusubiza iti, mwigisha, ndashaka guhumuka. Yesu arayibwira ati, igendere, kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya arahumuka, amukurikira mu nzira. Nimwakire ijambo ry'Imana. Uyu mugabo yagiye kumva yumva baravuga bati, Yesu agiye guca hano. Hahandi yahoraga yicaye, hahandi bamukandagiriraga, hahandi bamusuzuguriraga, hahandi yirirwaga ubusa, hahandi hari abigisha bajya bavuga bati aho wasuzuguriwe, aho yasuzuguriwe. Noneho amaze kumva inkuru neza yuko Yesu agiye kuhaca, aritegura. Yatangiye kumva icyo kiriri kije, arahaguruka, arasakuza cyane, arahamagara ati, Yesu. Arakomeza arahamagara ngo baramucyaha, baramubwira ati, kuki udusakuriza wowe? Ariko ntiyigeze abumva. Haleluya. Ntabwo uteze kuzumva yuko uzahuza n'abandi bantu uti ngo urashaka ububyutse cyangwa urashaka Kristo. Oya, ukora ibyaha. Nuko arongera arahamagara, maze Yesu ngo arahagarara, aravuga ati, nimumuzane. Baramubwira ati, haguruka aragushaka. Aramubwira ati, turashaka ko mukorera iki? Ariko Yesu ni mwiza, we yarakuze. Aramubwira ati, turashaka ko mukorera iki? Ati, ndashaka kureba, nanjye ndashaka kureba nk'abandi.
ngo maze Yesu aramuhumura nawe ngo ajya mu bandi aramukurikira. Nimwakire ijambo ry'Imana. Haleluya. Ni igihe cyawe nawe cyo kurira ukavuga uti Imana nanjye ndagukeneye. Njya ngendera ku bandi nkumva ntabwo nkumva. Yubu yaravuze ati najyaga nkumva ariko noneho ndakwiboneye. Erega iyo ubyutse buje uravuga uti najyaga nkumva mwami ariko none nakubonye. Mbonye ubwiza bwawe, mbonye unkoresha, mbonye urukundo rwawe, ndumva uburyohe mu buzima bwanjye, ndumva umunezero wawe muri njye, ndumva icyubahiro cyawe. Ariko uzi umuntu gukurikira Yesu ataramubona. Ahuze umuntu kwitwa izina ry'uko ukorera Imana utarayumva. Yubu yari umukiranutsi ariko yavuze ati najyaga nkumvisha amatwi ariko none nakubona. Ni igihe cyo kuvuga ngo mwami ndagushaka nanjye. Ukabyuka kare ukavuga uti Imana nanjye ndakwifuza, ndagukeneye. Ndashaka wowe mu buzima bwanjye, ndashaka ubwiza bwawe muri njye, ndagukeneye. Nanjye nkiza mpumura nkurebe, ngirira neza. Reka nanjye numve guhinda kwawe, reka nanjye numve kwitamurura kwawe. Mwami nanjye nkoresha nk'uko wakoresheje abandi, nkoresha nk'uko ukoresha abandi. Ngirira neza abana nanjye mu mugisha wawe. Haleluya, haleluya. Hari indirimbo ivuga ngo ugukenderera abandi nanjye ntuzike. Nanjye bana nanjye baruturoma yaravuga maze baramubwira bati ubwo wacecetse. Arabihorera arakomeza. Uratekereza se ko Zakayo yurira igiti batamusetse? Batukura hehe umuntu w'igitangaza ufite amafaranga nk'ayawe uragira ibiki? Hari watekereza ati barambona reka ngende nijoro ngo ajye gushaka Yesu abandi batamureba. Korneliyo niko yabigenze. Amen. Haleluya. Agenda mu gicuku ahura na Yesu. Nawe rero, amen. Nawe sinzi strategy yawe yuri bukoreshe ariko ni igihe cyo gushaka Imana. Ni igihe cyo gukundana n'Imana. Ni igihe cyo kuvuga ngo Mana ndagukeneye. Ni igihe cyo kuvuga ngo Mana ndakwifuza. Ni igihe cyo kuvuga ngo Mana ndakunyotewe. Ni igihe cyo kuvuga ngo Mana ni wowe nshaka gusa. Ni igihe cyo kuvuga ngo Mana ni wowe nkeneye. Mfite inyota yawe. Mfite ndashaka ubwiza bwawe muri njye. Amen. Ndashaka kubana nawe, ndashaka kugendana nawe. Nta kindi kintu nshaka ni wowe. Uwiteka azakubonekera. Wa muntu Nikodemu yagiye nijoro. Nikodemu aragenda nijoro ajya gushaka Yesu aho abandi bafarisayo batamurora, aho abandi bantu baryamye. Aravuga ati ngiye kumushaka, maze aramubwira koko atutabyawe n'amazi n'umwuka ntabwo ushobora kumbona. Iyo wamubonye agira ibyo akubwira, ibyo uhindura. Igihe cya Samweli twabonye ko bababwiraga ngo bavanemo imana zitari zo ngo bazivanemo, ngo mukorere Uwiteka gusa. Barabyemera bavanamo ibyo ngo bamaze bakorera Imana. Nawe hamagara Imana. Imana ntabwo, haleluya, harwo byatwara igihe kirekire ariko ntuzaceceke, ntuzahweme kugeza igihe Yerusalemu hahinduka ishimwe. Ntuzaceceke, ntuzahweme kugeza igihe Yesu akumviye agahindura ibintu mu muryango wawe, mu itorero ryawe. Oh haleluya. Ko ntawe uraguseka se ko mu gitondo ubyuka ujya ku kazi buri munsi ukagenda ni byiza, nanjye ndabikunda. Ukabyuka ujya ku kazi. Nkunda abantu babyuka bagenda bihuta batanakererwa, bakagenda bakazana amafaranga. Nanone iyo ushaka Imana wiha ibindi bihe byiza biryoshye, ukabyiha nabyo bizakuviramo kugira ubuzima bwiza mu buryo bwo mu mwuka. Haleluya. Ukagira inyota, ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, ngo bo bazahazwa. Imana ni nziza. Imana ni nziza, iradushaka. Ngo nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazambona. Ngo ubukire n'icyubahiro biri iwanjye.
haleluya. Mureke dushaka Imana umutima wacu wose. Imana izatugarurira bya bihe, Imana izatugarurira umugisha, Imana izaturwanirira, Imana izaduha amahoro, Imana izaduha ibyishimo, Imana izagarura ibyacu Satani yanyaze. Haleluya, haleluya. Izabikora byose kandi neza. Impumyi Barutolomayo ntiyacecetse, kandi barayicecekesheje koko. Nawe ufite ibintu byinshi bigucecekesha, nawe ufite ibintu byinshi bikubwira ngo ceceka, ariko byangire ushaka Imana. Ubwite Imana ndakwifuza, ngwino mu buzima bwanjye, ngwino mu buzima bwanjye, ngwino uganze, ngwino umugisha, ngwino ugendane nanjye, ngwino ubyutse mu buzima bwanjye, ngwino urere abana banjye, ngwino ubarere mu mwuka, ngwino urere itorero ryanjye, urirere mu buryo bw'umwuka, ngwino ubane nanjye, ngwino ugendane nanjye, ngwino numve umugisha wawe mu buzima bwanjye, ngwino numve wowe muri njye. Aho Yesu ageze ibintu birahinduka. Haleluya, haleluya. Aho Yesu ageze ibintu birahinduka, aho ageze biremera, ibyari byaranze bitangira kwemera. Wicika intege. Tubonye Abisirayeli bayishaka, twabonye cyangwa dusoma muri Samweli wa mbere igice cya 7, tubona bayishaka imyaka 20, ariko bagezeho barayibona, ituma haba amahoro, bashinga ibuye ryitwa Ebeneza. Ana yahagurukaga mu bagore biwabo akajya i Shilo gushaka Imana, abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli. Nta wundi muntu wanye na Samweli mu gihe cye, amwita Samweli ngo yamuhawe n'Imana. Nyuma yabyo yabyaye abandi bahungu 3 n'abakobwa 2. Haleluya, abihawe n'Uwiteka. Maze ararimba ati wabyaye wari ingumba yatangiye kubyara. Haleluya, ati ni wa mugore wahoraga arira, ariko none ndishimye. Amen. Iteka impinduka ziraharanirwa, zirarushya. N'impinduka zisanzwe zirarushya. Iyo ujya guhimba ikintu gikomeye kizazana impinduka mu isi, ntabwo bikorohera. Ujya kuzana impinduka mu isi ntabwo bikorohera. Urakora n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'ubwiza bwawe bwose. Wajya kubona ukabona wazanye impinduka mu gihugu cy'iwanyu, wazanye impinduka ku cyaro cyanyu, wazanye impinduka. Aba bose barimo gutangira guhimba ibintu byiza byarabaruhishe. Haleluya, haleluya. Nawe niba ushaka impinduka, nawe niba ushaka kuzana ububyutse biri buturushye, ariko komeza. Uragira ngo abakobwa ba Selofehadi byaraboroheye kuzana impinduka iwabo? Uzi ko bakirishije itegeko mu mategeko ya Mose. Imana ikavuga iti aba bakobwa baravuga ukuri, aba bakobwa baraburana ukuri. Imana yaremye ijuru n'isi, ikavuga ngo abakobwa ba Selofehadi baraburana ukuri. Batanga ibibanza barabavuze, inteko yabo yaricaye iravuga iti bariya abakobwa bazashaka bate? Babaye abakobwa badasanzwe, kandi byari igihe gikomeye cyane. Nawe nimureke duhaguruke. Haguruka, emera. Haleluya, emera. Vuga bikomeye, vuga bakubuza, ariko zana impinduka iwanyu. Zana impinduka afatanye n'Imana. Zana impinduka y'ububyutse. Ongera usenge, ongera ushaka Imana. Ndabwira nongere mvuge ngo mw'abakobwa beza b'Imana, mw'abagudamu, mureke duharanire Imana, tuyishake n'umutima wacu wose. Uwiteka azatwumva kandi azazana ububyutse mu buzima bwacu, mu muryango wacu, no mu itorero ryacu, no mu gihugu cyacu, bizagera n'ahandi. Ndabwira urubyiruko, mwirangara. Ni igihe cyo gushaka Imana bigishoboka. Uyishakane n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe. Uwiteka azakugira neza, azaguha umugisha, azaguha impinduka. Uzaba umugabo udasanzwe, uzarinda usaza nka ba Daniyeli, uzarinda usaza nka ba Yosefu. Uri umugabo udasanzwe kuko washatse Imana mu gihe cyawe. Iteka mpora nkunda kandi ndabyishimira abakozi b'Imana bagenzi banjye.
duhura n'ibintu bikomeye, ariko ndenda kubwira ngo komera, shikama, komeza ushake Imana, komeza uyihamagare, tuzane ububyutse, tuzane ububyutse mu gihugu cyacu, tuzane ububyutse mu itorero ryacu, tuzane ububyutse aho turi, tuzane ububyutse. Mwami Imana, ibyo mvuze byose ntabwo byaba utabishyize mu kuboko kwawe. Yehoshafati yaraguhamagaye ku gihe cy'uramwumva, urarwana, intambara iratsinda kubera wowe, kuboko kwawe kwera turakuzi. Kumanutse mu gihugu cyacu ukakora imirimo ikomeye, kumanutse ku buzima bwacu ukakora imirimo ikomeye. Mwami turagusabye, reka ukuboko kwawe kwera kube ku gihugu cyacu, kube ku itorero ryacu, kube ku ryawe Mwami mu Rwanda, be ku itorero ryacu Mwami, be ku itorero ryanjye nyobora, bibe ku itorero mu muryango wanjye, mu bana banjye. Ukuboko kwawe kwera kuhabe, ubwiza bwawe buhabe, umugisha wawe uhabe, kugirirwa neza n'imbabazi bihabe. Reka Mwami aho uri hamererwa neza. Hari uwaririmbye ngo ahumura neza, arongera avuga ngo aryohera cyane, arongera aravuga ati biruta gushimwa n'abantu b'isi yose. Uri mwiza Mwami, urahebuje, nta zina twabona twaguha. Uri Imana ya Iburahamu na Isaka na Yakobo, waduhaye Kristo, nta kindi tuburana, ariko tugusabye n'ububyutse, tugusabye impinduka, tugusabye kudukoresha mu gihe nk'iki. Dukoreshe, ongera udukoreshe, ongera utuvugane natwe, ongera utubwire ijambo rishya, ongera uduhe umugisha wawe, ongera udutabare, ongera utugirire neza, ongera twumve ubwiza bwawe mu buzima bwacu. Satani uratsinzwe, Satani uratsinzwe, uratsinzwe. Ubwiza bw'Imana buragutsinze, icyubahiro cy'Imana kiragutsinze. Mana wabonekeye Mose mu muriro, ni igihe cyo kugira ngo natwe tubonekere. Ubane natwe, utuyobore, utwigishe, tugukorere, utwigishe kugendana nawe. Turabigusabye Mana, turabigusabye, kandi urakoze kubiduha. Urakoze kuzana impinduka, urakoze kuzana ububyutse, urakoze gukoresha Mwami itorero ryawe, urakoze gukoresha abakozi bawe, urakoze kudukoresha Mwami. Turakwemereye, dukoreshe Mwami. Ku gihe cyacu nk'iki dukoreshe Mwami, mu gihe gikomeye nk'iki dukoreshe. Turakwemereye, mu gihe gikomeye nk'iki turashaka wowe. Amen. Tugirire neza. Ku kirwa cya Patimo wabanye na Yohana, uramukoresha abona ibintu bikomeye cyane. Mu gihe nk'iki gikomeye dukoreshe Mwami. Turakwemereye, tugirire neza, kandi reka imigezi y'amazi y'ubugingo atembere mu buzima bwacu. Murakoze, urakoze kuduha ububyutse, urakoze kutuvugisha, urakoze kudukoresha mu gihe nk'iki, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Amen.